ni igiki cyaguteye imbaraga ukavuga ati reka nkomeze nige kusanga abantu benshi bafite tuza abantu benshi bafite ubumuga ariko bize bakaminuza ariko hari nabandi bakinya bavuga ati n'ubundi se kwiga biramarira iki cyangwa se ugasanga asubira yiga harya wiga fashion design fashion designer ugasanga umuntu afite ubumuga wese ubunajya muri fashion designer gute nta maguru mfite nta nyine kumva ari kushyira imbogamizi y'ubumuga bwiwe imbere ni igiki wowe cyaguteye courage ukavuga ati nubwo nta maguru mfite ngiye kuga ko kuva kera wakundaga fashion nanjye urabizi nkunda ibintu kambwa ati wowe tuzatujya gutya ni iki cyaguteye courage ndakeka no mu bo mwigana ari wowe muntu udafite amaguru nyine ariko ugakora nk'abo ukigana nabo ni iki cyagufashije wabwira iki none undi muntu uri inyuma uri kuvuga ati nge sinabyiga kubera thank you ukuntu rero byagenze nago niga urabizi ko umuntu aba afite inzozi n'intego yari ku ntebe y'ishuri cyane nzaba doctor nzaba manager ndabyibuka cyane tuvuga ngo tuzaba abakinnyi ba filime ariko biri mu nzira guys yatangiye kuzamo gake ubwo rero nyine kuza muri IPRS ntago ari ibintu natekerezaga ni ibintu bisa nkaho byaje binunguye kubera ko byatangiye nyine natangiye kubitekereza ngeze superior biziko kuva twatandukana mu wa gatatu man story ndende baby tuzabaha part 2 mu tubwiye muri comment tuzagera byabaye za drama zageze camo nyine tuzabivuga muri part 2 batwandikiye muri comment babishaka batubwire turahari man story nyinshi zirahari cyane ubwo twanje mu wa gatatu biba ngombwa ko nakomeza nyine ibintu bijyanye n'amaseanse bari banjyanye ahantu habi cyane Nyamagabe bro habi bari banjyanye kujya kwiga nyine mess noneho tubaza amakuru y'abambwa atanu ntago ari heza bambwe ko atari heza mukumbwira nyine ko atari heza nibwo nabajije ukuntu mu rugo nyine ubundi ukundi kuntu nabigenza kugira ngo nige ukomeze kwiga mani ni ibintu nahoze nubwo nyine atari ibintu byanjye nawe kumva cyane ariko ni ibintu umuntu aba atagitinga cyane cyane umuntu ufite ubumuga aba yumva ko atize abatakaje amahirwe menshi cyane byanga byakunda nubwo utabikunda ariko uba wumva ko uba ugomba kubikora ari inshingano rero ubwo twageze hariya bigoranye nibwo bamaye kwiga nyako Nyamagabe ntibyakunda ko majya nibwo nahise njya gutigita nyine imyuga igatagara nibwo yari kiza aho twiza nakomeje Inyanza aho twije ubwo rero nabwo byabaye ibintu birebire bisaba kuno bica mu bayobozi ariko final birangira bikunze ndiga rero umuntu ari kwiga ahita atekereza nisoza 6e secondaire nzakora iki life yanjye izagarukira cyangwa nzubaka ubuzima bw'ahazaza gute utangiye gutekereza ubuzima bwo hanze nzakora iki nzabahone abandi nziga iki nzakomeza iki kwiga yego nibyo tuba turimo ubwo rero urumva ikintu kijyanye superior nize tailoring tayeri ubwo ibintu bijyanye nabyo rero muri vast nibyo bijyanye na fashion design kuba umuntu umunyamideli yego ubwo niho natangiye kubitekereza ko mfite kwiga ubwo ntabwo twari dufite amakuru ko ihari ariko bakajya babivuga gake gakeya ko akunda amakuru aza ariko nta kintu gihamye ko ihari ubwo tuza kubimenya tubaza n'abarimu tukajya tuganira bakatubwira ati mahumure kaminuza yabigiye kuza kena bati kaminuza ngomba kwiga njyewe ngomba kwiga bakundaga kwibaza ese subira ibira bintu biga ubikora gute urabishobora tubwire ukumva nyine ni ibintu bikompletse kuri bo kubyumva ariko n'abantu bari kutureba ndabizi neza bari bubyibaze babwire nanjye rero narabijyamo nibaza kusenza nzabigenza gute shumi yanjye ubwo hari mu master wari uriho ndagenda ndabimusobanuza arambwira ati hari mashini ikoreshwa wayikoresha nyine bigakunda arabisobanura mpita mbyumva nibwo nase nyine ngenda kuhiga birakunda ndakomeza mo nonosheri wanjye nta kintu cyanangaje nko kuba naragiye nkasanga nibyo bintu byanjye
ugera mu kintu ugasanga ukwiriyemo ukaba ati iki nicyo kintu nkatangira kuvuga nari naribeshye biriya bintu nibwiriraga ntabwo byari ibyanjye nibyo byahubwo nari narayobye ndagenda ndabikora ndabikunda none nabikora ukabona n'abayobozi bari aho ngaho bishimiye uburyo mbikoramo ndagira ngo mbwira ko ibintu byose nakoraga mu bintu byo kujyana ngo kuvuga ngo haba ama expo nyine ibintu nk'ibyo ibintu nakoraga ntabwo byaburagamo nyine ibyo byose bikama courage ntabwo ari nera kaminuza ngomba kuyigeramo nzakora ibishoboka byose nyitakaremo ubwo rero nza gusoza ngera level 5 igihe cy'ikizamini kiragera umva turi gutaruka ko baraciyemo ibintu byinshi cyane ndagenda nkora ikizamini narihebye ubuzima bwanjye nangiye kuvuga ni nyagasani biriya bintu ukuntu nabikoze hari ahantu nzahagera ariko nibeshyaga hari ukuntu ukora ikizamuka batisha hariya narasigaye naratakaye nibeshyaga ubwo rero nuko byarangiye ku bw'amahirwe amanota arasohoka usanga nyine amanota nabonye nanjya kujya nyashidikanyaho n'icyose bazanyemera none urabizi ko ikirangizwa shira urahangayika bro urahangayika biteye ubwoba naragiye ikintu ushakirana impamvu ahantu zitari nanya gutekereza mwana ari amanota subu kandi niga nta kintu wabitekerezaga nzagira amanota ngo reka nyashakisha abe menshi wapi ubwo agisohoka cyari amanota bazayemera kubw'amahirwe nkajya senga bro narwaye isi unavuga gute narwaye ibintu by'umuhangayiko mvugane nziga gute cyangwa nzakora iki nakumvi ngo hano hari amahirwe ya nayo nkajya minda nkaba nahageze iya mbere nkaba nateye intambwe ubwo rero tuza kumenya amakuru nyine ko hari igihe cyo gukora ikizamini baduha nyine ikigo cyarageze cyo kwa prayinga nako twarapurayinze abantu bize fashion design cyangwa tailoring cyangwa bapurayingire nyine kaminuza baze kwiga fashion design ubwo nanjye ndajya kwa prayinga mu bambere niyo wirus menya byaratangiye ku itariki nk'iya mbere wabihinzemo esatu nabimenye nko kuri 2 nijoro kuri 3 naye nakandagiye ndagenda nyine ndapurayinga birangiye ibisabwa byose ndabyuzuza negereza nyine rizati z'ikigo hashize nk'iminsi ngahe nibwo baduhaye utumesaje ngo dufite kuza gukora ikizamini ubwo narayibonye nsubira muri bya bihe byo kugira ubwo ndikomeza navuga ni ngomba kuhagera magere mbigerageze byanga ariko nahageze ubwo nibwo naje nyine nageze mu kigo mbona abantu bose batangaye nkuse ngo waje none hari ibintu bagira ntabwo nabarenganya byo kugira umuntu impuhwe cyane yego nyine munyihanganire n'abajya babikora nagomba bwe naba ariko muzagabanye nicyo kintu twavuze hari igihe abantu mugirira impuhwe abantu bafite ubumuga hano mutakabagiriye impuhwe aho ugasanga ahantu bazikugiriye ntabwo bari kuzikugirira ugasanga umuntu ugiye kumwaka akazi ahise azana iby'impuhwe aho hantu ntabwo ari ngombwa ko utugirira impuhwe cyangwa se umuntu arakubwira ati ndashaka kugera ahangaha nshaka kuzakora iki ngiki wowe ugiye kwita umugirira impuhwe se uzahagenda gute se uzagikora gute izo mpuhwe nta gaciro ziba zifite guys mugirira impuhwe uvuga uti ese natabikora bizagenda bite bikore bigerageze ibyange wabigerageje ubwo uri kumva rero warageze buri muntu wese aratangara uziga gute uzadoda gute uzagira gute ese ibi bintu ujemo wari ubizi bifite amakuru yego uzabishobora se yego nabwo ndagiye nyine twinjira hano dukora ikizamini bw'amahirwe hari ukuntu aka kantu kacu k'agaturufu karya hari igihe karya ni visa bro ni visa bashu nihagera rero uranyibukije we narahageze nyahagera baratuganiriza tubwiye ukuntu nyine ikizamini kimeze turagenda turinjira ubwo aho nabaga ndi tubigenze gute kugira ngo bikorohere uratekanye wizinizwe neza none igare urabona ahantu riba riri nanjye ndishyira ahantu mbona ndi stable nose ibintu kintu cyose bakitaho nyine
ubwo baba nyine ndababwira ko nta kibazo babisabwa hari meza yari hari rero ngomba gukoreraho nangiye kwicara ko nta rukuntu nkora nyine meze uko nihengeze ngo uri kuvunika oya undi mba nicaye ku nguko mbizi neza ko nta kibazo mvunika nababwira mukamfasha nyine babyitaho ubwo turanje gukora tujya mu gihe cya interview igihe cya interview turagenda nyine banyakiye mu ba mbere ndakora ndasohoka ninjanye n'icyo bariko nsohokana n'icyo bariko nanone bite n'ukuntu nahageze sinzi ibintu nabashubije basigara baseka nditahira ubwo nari negereje bizate zo kumenya gase ese nzagaruka baza ngo kose ndasetse aregera koze interview icyo gihe nengiye munuze muri internship niga mu wa kane noneho uri na mu wa kane nshaka kongereza akaba ari gake n'ubu ntako ariko noneho icyo gihe mu wa kane kaba ari byo reka bamwe interview ndavuze sinzi akantu bambajije numva ntako nzi bitavuga ati it's not necessary ubuze interview rero uravuze ngo wasigaye baseka nanjye icyo gihe narasohotse mani basigaye baseka ubwo rero nanjye ndavuze ati ibyo byose nawe arakana navuze bakubajije se atari ingenzi ahubwo warabishe ntabwo abasekeye ubwo byahise biba ngo nyine tukomeze utangira kwiga nyine rumva nari negereje result ariko uko biri nasohokanye cyamvuga nese wa mungani none basigaye bagendera kuki basigaye bagendera kuki nibihe bisabwa kugira ngo nzahinjire sigara senga umva noneho hari ahantu urasenga menya bagomaga muri birabihe wahita wa pastorine wajya ukagera abantu inama ukababwira ukuntu ibintu bajya babikora ndagenda ugasenga gusa ku bw'amahirwe ndashima Imana hari ukuntu umuntu avuga Imana aka kanya nyine ndashima Imana nyine n'abantu bake b'ingenzi Imana ni none mbaza ngo kuhaza narashimye shima Imana urumva ibyo bintu byari birangiye nta stress ibyo ngibyo narisigaranye ubwo naraje ngera muri iki kigo kuvuga ngo kuhabamo cheri gihe cyo kugera baranyakira ibintu byose tujya mu nyine ngo induction week nukuza bakakubwira ibintu amategeko n'amabwiriza n'uburyo uzajya witwara hano ibintu byise nyine nk'umunyeshuri ndabyumva igihe cyo kugera nyine aho ndyama banyereka aho ndara nageze ahantu turara ngo ni mu ma hostel sinzi hari ukuntu nyine tuba wikomeje umenyereye ukugerageza kwisanga mu bantu ubundi wowe hari utuntu duhuje aho hano narahageze kwifata biranga sinzi ngo natekereje iki menya n'ubwenge nari ifite pe nase numva ngize agahinda mu mutima wanjye bandaturitse ndarira sinzi ngo cyandijeje ndarira koko nyakurira ndahogora nubwo nakekaga ko marira yaza nyine urumva ahantu bwa mbere uhageze imibereho abantu ntago batabakwakira ako subi tutarajya kure nasanze kugira ngo abantu bakwakire nk'umuntu ufite ubumuga twe tuba tubifite mu ruhari nitwe kuko ntago abantu ntago babibasobanukiwe ngo umuntu ufite ubumuga ari ryaba ari ubwa mbere amubonye hari ryaba ari nta makuru aba bifiteho sibyo rero iyo muhuye nta kugira ngo we abone imbaraga zo kuza agusanga biragorana rero biba ngombwa umuntu ufite ubumuga kuba wowe ukabasha gufunguka ukabafungukira nyine ukagira ubwo se bikomoramo nyine kuvuga ngo nitwe tubigiramo uruhare kugira ngo abantu banyine batwisangemo cyangwa tuganire nabo niko kakana aho uvuga kare nyine ngo abantu bamugeye ngo akeshe babonye babona bafite imishiha nyine yuhe n'umuntu bwa mbere nawe urabyumva ntago utawisanzura ariko natwe abantu bafite ubumuga tumenye ko societe ni societe ntago abo bantu bameze nkatwe kandi ikindi nanone n'abantu barahumeka bafite umwuka nyine bafite imyumvire n'abantu nyine gerageza uburyo ki ubereka ko nta shida kuko nyine hari ukuntu isura yawe ugira ukabona ko umuntu nimba ashaka kukwegera mwumve muganirize niba utamuganiza akagusuhuza yicira umusubize nawe ikomereze izawe aho azabona ko nta mutima ubwo nkomerezeho nyine ngeze hostel nararize sheri nyuma yaho nibwo natekereje mpita numva ikindijije
asenekereza ubwo nahise mbona inzira mbona ni danje yego nyine imibereho n'abantu muzira ukibaza se ahantu urahaba gute urabizi ko akenshi tuba dusabwa abantu batuba hafi nyine icyo gihe ntabwo twari tukivugana ndakeka twari twaraburanye twari twaraburanye kuko urumva nimero zawe nyine twongeye kuvugana ndi kwiga mu naratangiye yego maze igihe ndumva ari nimba bonete nimba Evelyn wambwiye ngo siko subaga IPRS Naval murabeshya Bobo kuko Bobo we yaje kunsura uwa nyine shashe ari imana yanjye ndahangayika nangera gutekereza amadushe no gutekereza ngo kujya muri dushe babizi secondaire nashida amaziranye gutekereza hari ahantu nzajya kuhakarabira gute toilette zako none nta n'ikibazo ngiye mba numva naribi niyo life ndisanga ahubwo abo bantu bo bazabona gute hari ukuntu n'abantu bikanga cyangwa ukabona ibintu birabatangaje ugasanga nibyo biguteye ikibazo ibyo rero nese mbyibazaho nyine bisa nkaho subiye hasi ako nitera imbaraga hari abana beza nyine baraje bamfashije muri ubwo buzima kubamo Gogo miwe bita minister na Hadija abo bantu nigera mu kigo nibo bantu nyine bambaye hafi mane bamugisha muri abana beza man ibibazo mfite nyine urabona tarisanga mu bantu nago umuganiriza ngo umubwire ikintu kikubangamiye ariko uwo bita Felix minister yayankuyemo ndabimubwira nkajya nikomeza ariko akabona ndacyarira nyuma yaho nyine ndabohoka ndamubwira guhera icyo gihe ibintu byanjye byose bijya mu murongo abayobozi bahise nyine bamfasha barankurikirana ikintu icyo cyose cy'ikibazo ngize ubwo bahita banshakira nyine akantu k'agashambure k'agaprive kanjye kaza gatuma nisanzura bitambangamiye nyine ubuzima ndabumenyera nyine mba mu IPS mu banyeshuri nk'abandi ubu ngubu meze bo urageze kunshaka ubwo hanga ni muzima bwo hanze mu bibereho ya hostel no mu kigo bisanzwe ngeze muri class dore ninje nyine rero ari amahirwe hari teacher wanyigishije superieur nayo yaje tutatwigana urumva nibwo yari gitangira ni twari promotion ni promotion ya kabiri ntabwo agize amahirwe ngo yige mu promotion ya mbere yize mu promotion ya kabiri ubwo rero numva nabwo kwitaminjira nkisanzura mu banyeshuri nabo nyine ibintu nk'ibyo biba bikomplitse shasheri ijya cyo gupresenta ngeze bose bamera uko utubura n'ibyo uvuga nabyo bintu byose uba ufite na n'ubu ngubu bijya bijya bizarebe ariko nyine aho ngaho nabuze na ndabarihebo ndatitira najya kuvuga nkahera muri kuri nyine bagutangariye ubwo hari umurekisa mwiza nyine bita Jackson akajya be free talk nyine akankomeza nkamureba ariko bikanga ubwo ibyo byari byamanutse nadagaswe mbona ndangiza ariko sunzi ngo natangiye gute nasoje gute ako kubw'amahirwe nabo bambere abana beza mu buryo bwo kunkomeza babamaye nyine ngubu hari experience ubungubu ufite hari experience wese ugira muri iyo kunyura muri ibyo bintu byose ubungubu hari ikintu wize hari ikintu wabonye hari icyo wabonye twe dusabwa nk'abantu bafite ubumuga hari icyo wabonye n'abantu badafite ubumuga basabwa n'iki noneho wagira inama ku bantu bafite ubumuga abantu bafite ubumuga mbere na mbere nzaza mvuga mbere na mbere cyambere no kwiyakira kandi ukakira n'ibyo bintu urimo ugezemo menya kubanira abantu ntabwo bivuze ngo ni kururu uburyo wakiramo umuntu uje akugana unikunde wikunde wisange nyine wisanzure aho biri ngombwa ko wivuganira yego hari ukuntu none umuntu aba ashaka kwivugana akarengera nanjye ubu ngubu hari ahantu ngiye abantu benshi sinzi bitewe n'ukuntu nisanzura cyane hari abambona bakambonamo ko ndi magoryi ariko hari aho ngera nyine nk'abasore bakahita bibaza ati se uriya ni wa muntu nyine bisange baganire n'abantu bikunde biyakire bumve ko hari ibintu babujijwe cyangwa hari ibintu batemerewe bikore nawe wirindiye kurengera ariko bikore nkawe noneho
abandi bantu badafite ubumuga bro muri sosiyete hano hanze biragoye ariko bagomba kubyumva subi bagomba kubyumva nabo kugira hari ikintu ejo bundi hari ikintu ejo n'ejo nimba ari umuntu twe turi kuganira ndikumbwira ati rero ntimugakomeretse umuntu ufite ubumuga ko ntabwo ubuzi impamvu yamugaye wenda yamugaye ari gukorera igihugu cyacu murabizi byagiye biba reba rero umuntu witanze kaya kageni agahura n'ikibazo ugasanga agize ubumuga wowe ukaza umusuzugura ngo kiriya ni ikimuga ubundi se burashoboye iki kandi hari yaragize ubwitange akitanga cyangwa se ugasanga hari abagize hari abo ingaruka zabayeho z'ibibazo byabaye mu gihugu cyacu ingaruka zabagezeho ugasanga nyine uri kumukomeretsa umubwira icyo kintu kandi atari ku mpamvu ziwe atari we wabihisemo alaxid ariko nta n'uburenganzira bafite kubera ko nta ruhare umuntu aba yarabigizemo batubabarire cyangwa se ugasanga yamugaye ari kuri moto ninde utagenda kuri moto ninde utagenda mu modoka rero kumugara ni ibintu biza no kurwara agaheri bikazamo ibindi bintu ugasanga nyine bibaye ngombwa ko yego ntabwo tubibifurije n'ukuri ntabwo tubibifurije ariko tuba tujya nyine tuganire dusangire amakuru buri muntu wese utaramenya hari abantu batagira ngo nyine batarumva umubiri batarumva nyine ngo yumve ko we byamubaho yumve nyine ugasanga ari gupfobya umuntu ari kumupfobya hari umuntu ubona umuntu wamugaye akamubonamo bazanga nyine akabona ni umuntu usuzuguritse noneho abo bantu ngewe mbagezeho cyangwa iyo mubonye urwego ngiye mpita mbifatamo we mpita mbona ari umuntu ahubwo uciritse cyane kandi abo bantu nibo buzuye muri iyi si hari igihe hari abantu bakomeretsanya hari abantu bakureba nyine ukabona usa nkaho uri igicibwa nyine bari umuntu ufite ubumuga nyine bakabifata sinzi ubu urwego babifata ngiye barambabaza ikintu nababwira isi nisakaye ariko ntabwo ari kubibifuriza cyangwa kubabwira nabi nyine ni uguhugurana no kuganira tworohereze mufata noneho mana kuri ba bantu baba badashoboye kuvuga batuje batariyakira cyane barafatira mwatubabare mukatwubaha ariko tukabubaha tumenyane abafite ubumuga n'abadafite ubumuga tumenyane dukundane ariko subi namaze kubona yuko byarahindutse biri kugenda bihinduka bikugenda tubashimira nyine abantu bari kugenda babyumva umushimira umuntu wese uhakaza umuntu ufite ubumuga hari ubushobozi bamubonyemo Imana iguhe umugisha abantu umva reka mbabwira ikintu ntababwiye kuri subira ni umukinnyi wa filime ukomeye abantu rero mutarambwira muri gucika njyewe ntabwo ngira ibanga ugomba kuhagera abantu mutanga akazi ko gukina filime muri hehe ndahari arahari ko muri gucikanwa subira barangiye nawe ngukumbuye nishimiye kongera kuganira nawe ariko dufite ibintu byinshi byo kubabwira bafite amagambo menshi cyane ari amakomenti niziba nyinshi nimutubwira part 2 nzamugana no tubaye hari ubuzima tutababwiye mana yanjye ariko igihe tuzazana gengo yose Regine Emudizo igihe tuzazana gengo bobo umva nyine turi abana b'Inyanza kandi nyine abana b'Inyanza abana ba Felepo nyine Felepo sasuri nyine ngiye kino saba abantu nyine bo mu buzima bwo hanze badafite ubumuga ni ukuri mwumva abantu bafite ubumuga yego mubiteho ariko kubitaho ntabwo bigaragaza ngo ni ukubagira impuhwe cyane cyangwa ngo babone ko ntacyo bashoboye kudakora nyine mufate nk'abantu basanzwe munabisanzure nta kibazo wowe burinde kurengera kandi amagambo yanyadukomeretsa oya na twebwe ugasanga harakanonja nkunda kuvuga ngiye kubera ariko kambaho ugasanga wibere gutya uravuze umuntu arakubonye ngo ushangura ngo uriya mukobwa shani ngukuntu yari mwiza sha ako kantu kandya mu mutwe
yari mwiza, ni iki cyatumye ataba mwiza? yari mwiza, yarapfuye se, yarapfuye still aracyari mwiza guys, aracyari beza, abakiri mwiza, abakiri mwiza. Kuba yaragize icyo abura ku mubiri we, ko yarabuze urugingo rwe, ntago bikuraho ubwiza bwe, ntago se ko nta ubundi ngewe ntekereza ko umuntu mubi ari umuntu mubi mu mutima wiwe. Umuntu wese nge ntekereza ko bari mwiza, ariko umuntu wese nobody. Subira abakozi rero kuba uza kuri Muhoza Alati, umva gira ikintu ubwira abatesi, gira ikintu ubwira abatesi, abashuye, abakunzi, abantu ba Miss Tessy Muhoza Alati. Turahari, nge ndimo mu b'imbere cyane. Nyine ndabashimira ko bahageze bagakora sub, like, comment n'udushare, kandi na n'ubu mubikomeze cyane. Nyine muri abagaciro, muri abana beza, mukomeze mudushyigikire, kandi n'abandi babikore, namwe ku bashuti n'abashuti, n'amaniga yanyu, n'amaji yanyu, umukoro utuntu nyine tw'udushare bigere kure cyane, mudufashe dutere imbere, dufashe umukunzi wacu Tessy. Ubu ngubu yabaye intwarikazi, kuko ibi bintu bikorwa na bake bashu. Rero mumushyigikire agera hagera, kandi ndakeka ko hari byinshi cyane bizacanga, bizafasha abantu bafite ubumuga n'abatabufite mu buryo bworoherane mu mibanire n'iterambere ry'igihugu. Nico nabasabaga, n'indisha cyane bane bahumugisha, kandi nashuye wacu umuhezagire. Abatesi murakoze cyane, byinshi arabibabwiye. Mukore subscribe, like, share n'ama comment, kuko ino channel ndabizi neza izagirira akamaro abantu benshi, yaba imiryango ifite abafite ubumuga, yaba inshuti zifite abantu bafite ubumuga, n'abafite ubumuga nyir'ubwite, cyangwa se abantu bagira ubwoba bwo guhakaza abantu bafite ubumuga, nabyo bizabagira akamaro, muzatumenya naho ibintu byinshi. Nukuri mukomeze mudushyigikire. Subira wakoze, nkunda uburyo uri umwana mwiza, n'umukobwa, nimba bwango n'umukobwa mwiza ugira inshingano, agira inshingano, afite big mind, aratekereza cyane, atekereza ibintu byinshi, atekereza ahazaza hesho. Nuko inaga ari ugukabye, nge ndi wa muntu uranzi ko nganira n'abantu, ariko mbona ari nge kimara mu nzu, cyangwa azi ubwenge, aratekereza, agira buriya n'ibiganiro bye. Akenshi ni buriya iyo tuvuganye na Subira, ibiganiro byacu biri ahazaza, tuzagire gutya, tuzagira kuri ibi ngibi. Uri kumva rero nta muntu nakunganya, nawe uri mu bantu ba mbere ba hafi ba Subira, ari mu bantu iyo ntameze neza akamone niyo ntamubwira ahita bimenya, akamambwira ati bite byagenze bite. Uri kumva rero ko ni inshuti nziza, wagira inshuti yagira nkawe. Rero warakoze kumva nawe, none nsigaye no kuvuga inshuti zibikamba nka uri umuvandimwe wanjye, uri mwiza, love you. Ndashimye, ntabwo nari nzi ko umeze uko nguko, ariko aka kanya ndabimenye, ariko ntabwo uri butumenye cyangwa ubyibagira utagira ushaka uburyo biba cyane nka byongera, ariko mbikuye ku mutima, amagambo meza cyane. Ciao, we love you.